So I bless your week in Jesus name. Iki cyumweru kiri imbere ngihesheje umugisha mu izina rya Yesu. Nukuri kose uyu munsi ndashaka kugusengera from the depth of my spirit, bivuye mu ndiba y'ibingize byose. Ndagusengeye ngo Imana iguhindurire ubuzima, utere imbere, ubuzima bwawe buhinduke mu buryo bwose, not ikintu kimwe ibindi ngo byange, no, buhinduke mu buryo bwose. Imana iguha amafaranga ukeneye ngo icyo kibazo ufite gikemuke from the bottom of my heart. Ndasenze ngo Imana y'impuhwe n'urukundo iguhoza amarira, ihindura isengesho ryawe rive kugusaba rihinduke gushima. Hantu waririye amarira atagira ingano, uyu munsi wasubirana ishimwe ry'isengesho ryawe kuko Imana yumvise intimba yawe. Amarira urira buri joro kugeza umusego wawe utose neza burundu, amarira urira buri munsi muri bisi ujya mu kazi cyangwa suvayo, ayo urira buri gitondo ujya muri dushe, reka bibe ubwa mbere n'ubwa nyuma icyo kintu kigaruka mu isengesho ryawe. Bible iravuga ngo there is an end. Hariho iherezo. Niba Imana ari itangiriro koko ikaba n'iherezo, ndasenze ngo ishyire iherezo ku mubabaro wawe mu izina rya Yesu. Imana yibutse intimba ya Hana, nawe kurengere. Imana yibutse Moridekayi ku irembo ry'ibwami, ndasenze ngo Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo, nawe kwibuke. Not umwaka utaha, ntabwo ndi kuvuga ngo umwaka utaha nk'iki gihe, aho ni kera kuri njyewe. Uyu mwaka utarangira, ndasenze ngo uzaba uri mu bisubizo by'amasengesho usenga uyu munsi. Amasengesho usenga ni kiniga kakanya, kuko Imana dusenga ari Imana y'imbabazi, kandi ngo abayishakana umwete bazayibona. Ndasenze ngo Jehova Nisi akurwanirira intambara, Jehova Shalom akubera amahoro y'umutima, Jehova Jaira aguha icyo ukeneye aka kanya. Uwiteka kumvire ku munsi w'amakuba yawe. Imana ya Yakobo ikurengere mu izina rya Yesu tubisabye twizeye, amen.